niye kuko nikubona nahise nkurutisha abandi ndababyiza umenye ko ngukunda abandi bari bose nabakiza ku ruhande gwembe wini mbere umwamikazi w'umutima wanjye bebi nicyo gihe ngo dukundane duku bebi ndagukunda sinzigera nkureka mu mutima wanjye narishimye naranyuzwe kukubeshya byambuza amahoro muri njye we bebi bebi ga Baby sita tu mama rida choka kumata moja weni Chogi hengo tu hube dokondo Baby ta ta kukunda Sinti gena kundeka Ura karaba chidoza Urichi wa sumba chanje Ura kazuba suba kamurichi la mujitondo Baby girl Kutina wanjiru ni wawe wenjine za ashira Yaba mwukwe chamba mwuruko ni wawe njine Yaba love mwuku Nza kubera umutaka kuzuba ryamanywe nza kubera hindu Mu rukundo rwanjye nzaguhereza umutima wose Nibitaba no gupfata tuzajyana mu buzima Mu buzima mu biduhungabanya byo ni byinshi Ariko mu rukundo ngo fitiye nibyo tuma nkureka Jiriyome yawe ni I never forget anything Ngende serious mu rukundo nguha baby Nzagutuza mu mutima wanjye Ngurukundo nguha baby ni ijana ku ijana ntibirimba njye nzagushyira mu magufe hirya mu basore bagutereta kenshi na kenshi Njye ubabwira yuko utabashaka Kubwa bwa mbere duhura wahise nkubwira mu mutima wanjye Mu mutima wanjye Bebi ndagukunda undutira byose Bebi ndagukunda mubikira kimwe baby Oh Naruhirwa abandi urukundo Imana yampaye Mu mutima wanjye ni wowe wenyine mbasha kuba nakwiyumvamo Abandi bose shyira underground Oh Nanone nkuruta Kugeza ubu bakobwa amajana nabonye hano ku isi Nanone uzigera ubona nawe Malaika, malaika Wino mbere umwamikazi w'umutima wanjye Tima wanjye uri wa mbere sinzigera nkutera agahinda habe na rimwe Mu bibazo cyangwa mu bikomeye tuzahorana nabuza tuma amarira ceka ku matama byakuruka Nzakurinda ibibazo nzakurinda amarira nzakurinda amaganya Nicyo gihe ngo twibanire njye nawe forever tunezerewe turi babiri Bebe urukundo nguha ni respect uruwe imana yampaye nk'agaciro tuzabana njye nawe forever sinzigera nibajya gukiza cyangwa kibi tuzasangira kabisi n'agahinda nibaza impamvu imana ari wowe yampaye kubera urukundo wampaye bintera kwishima umutima wanjye uratuje gusa n'ibibazo mfite niyo mpamvu nzabana nawe forever